Turabaramukije mwe mwese mudukurikiye kuri YouTube channel abatoza b'ingo. Umwihariko w'uyu munsi ni ugusuhuza abafite aho bahuriye no kutakira cyangwa kutakirwa n'uwo bashakanye mu buryo baremwe. Iyi ni indamukanyo y'abatoza b'ingo n'impanuro y'umunsi mugiye kubigezwaho na Rudine Munganyinka afatanyije na Alphonse Murunziza. Umunsi mwiza kubacyurirwa ko ari bagufi cyangwa barebare bikabije. Turamukije wowe ubwirwa ko udutoki twawe duteye ubute kandi ntacyo twananiwe gukora abandi bashobora. Turakuramutsa mugabo washatse umugore uzi ko ari inzobe kandi yarihinduye uruhu, none ukaba wibaza impamvu mu byari bikarabuza, wirengagije ko mu by'ukuri mu miryango yanyu yombi nta nzobe yahigeze. Abantu tutakwibagirwa ni ababwirwa ko bafite utuno cyangwa utuzuru tw'ibice. Ntitwakwibagirwa kandi abagabo bifuzwaho ubusitani, ni ukuvuga ko abagore babo babakeneyeho impwempwe mu gatuza kandi ntacyo bashobora gukora ngo bazibone. Turamukije abacyurirwa utuguru tw'utunyafu nyamara tugeraho andi agera. Ibice byose bikora kimwe kandi buri wese ni mwiza mu buryo bwe, ahubwo habaho kutanyurwa nawe ubwawe cyangwa abakurebesha indorerwamo zishaka kukubona ukundi. Rubanda ntibanyurwa, wowe ushimira uko uteye. Uburanga bw'umugore n'igihagararo cy'umugabo si byo byubaka, hari izindi ndangagaciro zibirenze ari nazo buri wese yaharanira. Ibigayitse kuri umwe bishimwa n'undi, yumvikane rero ko buri wese yahisemo neza. Dore impanuro y'umunsi: irinde gucyurira uwo mwashakanye ibintu bidashobora guhinduka. Hari ibintu karemano umuntu agira akaba ntacyo yabihinduraho, bityo akaba yakomereka igihe undi abivuzeho asa n'umubwira ko ari bibi. Irinde kubwira uwo mwashakanye ko avuka ahantu habi. Wicyurira uwo mwashakanye indeshyo ye cyangwa ibice bye by'umubiri nk'intoki, amano, inzara, izuru n'ibara rye ry'uruhu. Hari igihe wabivuga nawe hari ikindi yabitekerezagaho atigeze yakira, bikamuviramo gukomereka no kwiyanga. Irinde icyakomeretsa mugenzi wawe kandi ntacyo wakora ngo icyo umugayeho agihindure. Mwari kumwe na Claudine Munganyinka afatanyije na Alphonse Nkurunziza. Tuzongere guhura ejo kuri YouTube channel abatoza b'ingo mu mpanuro y'umunsi.